Isezerano rya kera. Igitabo cya mbere cya Mose cyiswe Itangiriro, igice cyawo ni cya 19 cyose gifatanye. Baba marayika bombi bagera Sodomu nimugoroba. Loti yari yicaye mu marembo y'i Sodomu. Loti ababonye arahaguruka ngo abasanganire, yikubita hasi yubamye. Arababwira ati, ndabinginze ba databuja, nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu muharare buke, mwoge ibirenge ejo muzazinduke mugende. Baramusubiza bati, oya, turarara mu nzira buke. Arabahata bagiwe, binjira mu nzu ye abatekera ibyo kurya, yotsa imitsima idasembuye bararya. Batararyama, abagabo bo muri uwo mudugudu Sodomu bagota iyo nzu, abato n'abakuru bose bavuye ahantu hose ho muri wo. Bahamagara Loti baramubaza bati, abagabo binjiye iwawe muri iri joro barihe? Basohore turyamane nabo. Loti ajya ku rugi arasohoka arukingira inyuma ye. Arababwira ati, bene data ndabinginze, nimukore icyaha kingana gityo. Dore mfite abakobwa babiri batararyamana n'abagabo, ndi bubasohore mubagirire ibyo mushaka byose, gusa b'abagabo mwe kugira icyo mubatwara, kuko bageze munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye. Baramusubiza bati, have tubise. Bati, uru rugabo rwaje rusuhuka, none rwigize umucamanza. Turakugirira inabi iruta iyo tugiye kugirira ababandi. Basunika Loti cyane, begera urugi kurumena. Maze ba bagabo basingiriza Loti amaboko, bamwinjiza mu nzu, bakinga urugi. Batera ubuhumyi abagabo ku rugi rw'inzu, abato n'abakuru birushya bashaka urugi. Ba bagabo babaza Loti bati, hari abandi bantu ufite? Umukwe wawe n'abahungu bawe n'abakobwa bawe n'abo ufite mu mudugudu bose bakuremo. Tugiye kurimbura ahantu, kuko gutaka kw'abarega kwagwiriye imbere y'Uwiteka akadutuma kuharimbura. Loti arasohoka avugana n'abakwe be barongoye abakobwa be. Arababwira ati, nimuhaguruke muva ahantu, kuko Uwiteka agiye kurimbura uyu mudugudu. Ariko abakwe be bo babigize nk'ibikino. Nuko bukeye mu gitondo, ba bamarayika batera Loti umwete bati, haguruka ujyane n'umugore wawe n'abakobwa bawe bombi bari hano, kugira ngo utarimburirwa mu gihano cy'umudugudu. Maze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe, nuko umugore we n'ay'abakobwa be bombi. Uwiteka mubabariye, baramusohora bamushyira inyuma y'uwo mudugudu. Bamaze kubakuramo, umwe muri bo aravuga ati, hunga udapfa, nurebe inyuma kandi nutinde utararangiza iki kibaya, hungira ku musozi utarimbuka. Loti arababwira ati, bye kuba bityo mwami, ndakwinginze, dore umugaragu wawe nkugiriyeho umugisha, kandi ugwije imbabazi zawe ungiriye. Ubwo ukijije ubugingo bwanjye, sinahunga ngo ngere kuri uriya musozi icyago kitaramfata ngo mpfe. Dore uriya mudugudu ni uri bugufi bwo guhungirwaho kandi ni muto, reka ari wo mpungiramo ubugingo bwanjye bukire, nurora ko ari muto. Aramusubiza ati, dore kubyo uvuze ibyo ndakwemereye kutarimbura umudugudu uvuze. Ihute uhungireyo, kuko ari ntacyo mbasha gukora utaragerayo. Nicyo cyatumye uwo mudugudu witwa Sowari. Loti ajya i Sowari, izuba rirashe, maze Uwiteka agusha kuri Sodomu ni Gomora amazuku n'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru, atsemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Ariko muka Loti arakebuka, areba inyuma amukurikiye, ahinduka inkingi y'umunyu. Aburahamu azinduka kare
ajya aho yari yahagarariye imbere y'Uwiteka, yerekeza amaso i Sodomu ni Gomora n'igihugu cyose cya cyakibaya, abona umwotsi waho ucumba nk'umwotsi w'ikome. Ubwo Imana yarimburaga imidugudu yo muri icyo kibaya, yibutse Aburahamu, yohereza Loti ngo ave muri iryo tsembwa. Ubwo yatsembaga imidugudu Loti yari atuyemo, Loti ava i Sowari arazamuka ajya ku musozi, abanayo n'abakobwa be bombi, kuko yatinye gutura i Sowari abana n'abakobwa be bombi mu buvumo. Uw'imfura abwira murumuna we ati, data arashaje kandi nta muntu wo mu isi wo kuturongora nk'uko abo mu isi bose bakora. Reka dutereke data vino turyamane nawe kugira ngo ducikure data. Batereka se vino muri iryo joro. Uw'imfura aragenda aryamana na se, se ntiyamenya ko yaryamye cyangwa ko yabyutse. Bukeye bwaho uw'imfura abwira murumuna we ati, iri joro ryakeye naryamanye na data, twongere tumutereke n'iri joro, nawe ugende uryamane nawe ducikure data. N'iryo joro bongera gutereka se, umuto arahaguruka aryamana nawe, ise ntiyamenya ko yaryamye cyangwa ko yabyutse. Uko niko abakobwa ba Loti bombi basamye inda za se. Uw'imfura abyara umuhungu amwita Mowabu, uwo ni we sekuruza w'Abamowabu na bugingo n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu amwita Benami, ari we sekuruza w'Abamoni na bugingo n'ubu.